ko umukobwa twakundanye nkamwambika impeta nkanamusaba nkanamukwa uwo mukobwa so ukuntu Roni yakiriye bavandimwe banjye bakunzi ba Dennis TV Show narababaye ndongera ndababara na n'ubu ndacyababaye menya n'ejo nzabyuka mbabaye uracyamukunda so rero umukobwa nambitse impeta yes ndacyamukunda of course okay. Hari inyogosho wanga kogoshwa atari uko Imana yanga ahubwo kubera ko pasiteri wanyu atagize ute atabikunda uri gukorera pasiteri cyangwa igitsure cya kiba gishingiye kuri pasiteri ibyo biriya bintu ni igikomere kandi murumva ko jira kigifite rero nakwisabira umukunzi wo kora cyari umukunzi ntago ari mu ex please tera intambwe ya mbere niyo yazashaka nagazaba ex mwirinde kurukunde ugaseka bivuge mwirinde abagore n'abakobwa nari mbizi ko ari bundi bikijije wayi fashe ba pasteur ijana ngo wabona mama bandi icumi ngo ufashe n'amabandi ijana wabona abantu beza babagira neza icumi Muraho neza abakunzi ba Denise TV Show nizere ko mumeze neza nanjye ndameze neza mvuze nk'abarundi ngo nanjye ndameze neza nanjye meze neza ndishimye ndanezerewe nta kibazo na kimwe mfite yes so abantu bari kunshyigikira bari kora subscribe comment na share mwese Imana ibampere umugisha ndabakunda cyane umva ba bantu badahwema kohereza ni message ni comment mwese umva God bless you yes ubu ngubu rero muri kubibona ko Raji mukunzi yagarutse mwamusabye muri benshi pe comment narazibonye nawe warazibonye umva abantu baramusabye benshi ngo nagaruke ubu ngubu rero yaje ubu yaje wese ari hano tugiye kumubaza ibibazo agiye gusubiza ibibazo bamubajije kuko ni byinshi kabisa bamaze ibibazo byinshi nawe atubere open adusubize sibyo yeah bansuza abantu bacu ubundi dukomeze yes abakunzi ba Dennis TV Show ndabasuhuje cyane kandi amahoro y'Imana abane namwe nizere yes ko mumeze neza kandi n'utameze neza isi niko imeze ntago isakaye buri wese yanyagirwa kandi isi irazenguruka none ni wowe ejo n'undi niba utameze neza nkubwira ikibazo ntiwihebe ejo ndabizi ko uzaba umeze neza kabisa urakoze cyane abantu bashyashya rero hano batakubonye undi ubushize bashaka kukumenya wabibwiye nitwa Raji mukunzi Jire okay uracyakomeza hari ibindi mbabwiye yanangize ngo uciye mu ijambo okay so Raji mukunzi Jire rero ubu ngubu yaje gusubiza ibibazo mamubajije so wewe hari ibyo bakwandikiye inbox right yes ubu nanjye mfite hari ibyo nyine banditse hari ibyo banditse muri comment hari ibyo banyandikiye inbox nanjye okay duhere kuri byawe ku byanjye duhere ku byawe okay it's fine kandi mbishake nabishize hano agatari ko mwakoze kutwakira yeah, turi kwitamo. Cheers. Kaje kameze neza kabisa. Cheers kuri je na mata. Karakunde. Okay. So, ikibazo hano. He, cyambere kiravuga gite. Rwona ko nakoze urutonde. Muri troko. Icyambere bakubajije love story yawe. Love story. So. Ya hano uzasoma ibibazo cyangwa ndabaje soma kimwe tsubiza. Okay, simbizi niba okay ushaka mbisome byose none urage uhitamo icyo usubiza mbere. Oya, nika uje soma kimwe tsubiza. Ya, no baje byiza. Hano babaje love story. Yeah. So, rero abakunzi ba Dennis TV Show. Kambabwire kano kano. Love story yanjye ntago nzi iyo muri kumbaza kuko nakundanye
ntago my love story nagishingiye ku muntu umwe cyangwa umwaka umwe. So love story rero muri kumbaza iki kibazo uyu munsi ntago gisubije kuko ntago gisobanutse, ahubwo noneho muri comment cyangwa muri inbox mwandike munsobanurire love story yanjye nande muwe mwaka kuko mfite aba ex ntago ari umuntu umwe twakundanye. So rero ntago nzoba ari kumbaza. Okay. Ubwo icyo ngisubije. Ubwo icyo ngicyo baratwandikira badusobanuze batubwire mbese iyo love story babazaga ni yajire nande kuko afite atubwiye ko afite aba ex. Yes. Yes. Okay, twagiye ku cya kabiri. Niyemera kubivugaho. Ko hagera tugiye kugarukaho ra. Okay, niyemera kubivugaho uzamubaze yiyakiriye ate gutandukana n'umukobwa yambitse impeta akamusaba akanamukwa. Eso ya okay, n'umuntu umwe wakibaje ni cyambere. N'umuntu umwe. Ni n'umuntu. Okay, so. Ikumva gise gisobanuka. Gise gisobanuka, yes, I'm sorry, gise gisobanuka kira kimazo. So, reka nze mbabwire ikintu nkunda kandi n'abantu muri buze kugikunda namwe mukinyigireho cyangwa se namwe mujye mugikora. So iyo ugiye mu rukundo n'umukobwa, wa mukobwa uba wamuhisemo mu bakobwa benshi. Yego. Nawe aba yaguhisemo mu bahungu benshi. Yeah. So inkuru rero y'urukundo rugwanye by'umwihariko iyo yarangiye, iyo urukundo rurangiye ugatandukana n'umukunzi wawe mutabanye ngo abe umugore wawe, urwo rukundo ruba rurangiye mwembi ntawe ubishaka, ni ikiza ni impanuka, ni ibintu biba bikugwiririye. So rero ubwo kubera ko bivuze ngo icyo kintu ntabwo aba ari cyiza, rero iyo ugiye ukigarukaho hari igihe kigukomeretsa, hariya yikomeretsa mugenzi wawe, hari igihe ushobora kuvuga wenda ukavuga nk'ikosa yagukoreye kandi nawe ntabwo ahari ngo ahita gusubiza nawe iryo wamukoreye, hari igihe wamubeshyera kuko ntawe uhari ngo kunyomoze. So ibyo bintu rero byose niyo mpamvu iki kibazo ntari buze kukigarukaho ku ruhande rwanjye, kuko umukobwa twakundanye nkamwambika impeta nkanamusaba nkanamukwa, uwo mukobwa ni uw'ingenzi mu mutima wanjye, ni uw'agaciro muri njyewe, nubwo twatandukanye azahora ari uw'agaciro kuri njyewe. Rero ntago najya kubivuga kuri YouTube kandi YouTube ni internet ntago igisibangana. Abana be ngo bazavuke bazabyumve, nawe nanjye abanjye bazavuke babyumve. So niyo mpamvu ntari bukivugira. So ntabwo bakubajije ngo mwapfuyike, ariko bakubajije ngo wiyakiriye ute wowe. Icyo cyari icya mbere nari ngiyeho, kuko icya mbere ntabwo cyari cyasobanutse love story. Si niki icya mbere cyabazaga, bambaje ngo azatubwire love story. Iyo love story. None icya kabiri kiravuga ngo niyemera kubivugaho. Uzamubaze yiyakiriye ate gutandukana n'umukobwa. Icya mbere ntabwo ni gutyo ngisubije. Icya kabiri yiyakiriye, urumva birababaje. So ukuntu rero niyakiriye bavandimwe banjye bakunzi ba Denis TV Show, narababaye ndongera ndababara na n'ubu ndacyababaye, menya n'ejo nzabyuka mbabaye. Ndagisubije. Yawe uri kumva nyine uko yiyakiriye arabitubwiye. Narababaye, yeah. Na n'uyu munsi ndacyababaye, menya n'ejo nzabyuka mbabaye. That's means uracyamukunda rero. Uracyamukunda. So rero umukobwa nambitse impeta. Yes, ndacyamukunda of course. Okay, mfite akabazo na. Ntabwo. Nanjye aha ngaha mpabonye ikibazo, nanjye nemerewe kubaza. Sibyo? Biramutse bibaye ngombwa kubera ko umuntu wambitse impeta ukamukwa nuko ari umukunda. Sibyo? Excuse me guys. Biramutse bibaye ngombwa akavuga ngo nanjye ndacyagukunda. Wambabarira ibyabaye tukabyibagirwa, ntago wenda kuvuga ngo wambabarira sinzi ni ndakoshereje undi. Sibyo, ntago nyine wenda nugusegura ijambo ryanjye. Yes. Wambabarira ibyabaye bikibagirana yaba ari wowe wakosheje cyangwa se yaba ari njyewe.
nk'umuntu w'umutima wawe wambitse impeduka nanko nuko ari unkunda tugasubirana icyo gihe wamwakira cyangwa so reka mubwire rero impamvu abantu bakundanye bajya batandukana bikarangira impamvu umugore n'umugabo babyaranye bajya batandukana umwe agasohoka mu nzu ndakagenda nuko taganira cyo cyambere cyangwa se banaganira ntibahuze so uyu munsi nicaranye n'uwo mukobwa tukaganira tugahuza tugahuza kabisa ibiganiro byacu bigahora cyane rwose twasubira amen nagiye kumenshoninga izina ko ntabwo ndivuze please mwarimu beranye njye narabakundaga nukuri kapo yanyu umva noneho hari ahantu nigeze kubona comment urumva mpita mbona ifoto yanyu mwembi mukiri kumwe I was like abantu bantu kuri kw'imana mwarimu beranye mwari kapo nziza ikunzwe njyewe so nanone nsingira ntabwo naje nyambaye ariko mu kiganiro cy'ubushize nari nyambaye ngira ifoto irimo isayo yanjye nyambara nuko aracyagukunda bivuze ngo nzayambara kugeza igihe hari undi muntu wambwira ati yo sasenye ishaka nibwo nzayikura kuba nkundanye n'undi mukobwa agahita ambwira ati ntabwo nshaka isaha irimo x wawe ariko ngiye nta nubwo uriya ari x aracyariwe kuko niwe ntabwo njya mubara nka x aracyariwe kuko uracyambaye ibintu biranga ko mukiri kumwe si kubera aracyari umukunzi wawe nikamubwira ikintu kimwe hari impamvu uyu mukobwa twakoneye imyaka itandatu kuva nagera muri amerika niwe mukobwa nakundanye nawe ikindi hari ibihe nagezemo uyu mukobwa amba hafi ku buryo iyo ntaza kumugira hari igihe nshobora kuba uyu munsi ntari uwo ndi ubu ngubu so ariko hari ibintu nanyuzemo akajya mbwira ati hani ntucike intege komera rumva iwana kuko mwumva ndakomeye rumva ni ibintu byinshi iyo sitori nyivuze keretse nyanditse mu gitabo so rero uwo muko ibyo bintu kubirengaho ukabitesha agaciro ukagira gute so hari umuntu wigeze amemukira yari inshuti yanjye nkajya musangiza inkuru tukaganira nkamwoherereza amafoto nkagira gute so rimwe aza kubikoresha mu buryo bubi ari kumusebya urumva so uwo muntu twahise dutandukana ntabwo ari inshuti yanjye so we yabikoze nk'aho ngo yanabikora mu buryo bundi ariko uzi kureba nk'ubu ngubu nshobora umuntu ashobora kukugirira nabi nanjye nkihorera kuri wa muntu wakugiriye nabi ariko wenda mu buryo utakwishimira so rero uwo muvandimwe yarambabaje ku buryo ubu ngubu ntabwo akiri inshuti yanjye nk'ukuntu byari bimeze kubera iki uriya mwari ni uw'agaciro mu buzima bwanjye kandi agaciro afite muri njyewe ntabwo azigera agatakaza so ntabwo wenda yaba umugore wanjye ntabwo ari inshuti yanjye ariko agaciro ke muri njyewe n'ubundi kazabaye kuko ibyo yankoreye ntabwo nzigera mbyibagirwa iteka nzahora mbyibuka kandi ntabwo ikosa kuri njyewe ukuntu umeze ntabwo ikosa ry'umunsi umwe rijya risobanura umubano w'imyaka itandatu namaranye n'umuntu no mu nshuti zisanzwe njyewe ntago so hari agatabo nanditse kavuga ngo abantu bajijutse ntago baca umubano ku bw'ikosa bakoreranye ahubwo baganira ku ikosa bakoreranye kubwo kuzirikana umubano bari bafitanye yari agatabo gatoya kandi ukunda ibintu by'ibitabo njya mubona nkunda ibitabo cyane ibitabo nibyo bindohora mu mutwe kabisa kazi mwabyumvise biriya bintu ni igikomere kandi murumva ko jira kigifite rero nakwisabira umukunzi we ko aracyari umukunzi we ntabwo ari umu ex please tera intambwe ya mbere niyo yazashaka ntabwo azaba ari ex wabyumvise tera intambwe basi z'uruhura umutima wa jira basi wenda azaba mushiki wanjye azaba umuvandimwe azaba inkoramutima azaba umuntu w'agaciro ko ntabwo yaba ex ni ukuri mani kuba umugisha aje ni ukuri izi mpamvu nazi ibintu bya exe ngo exe ngo bisobanura expired ntabwo ashobora kuba expired kuri wowe uzi ko hari abandi batandukana n'umuntu akamuvuga nabi akamutuka akamusebya akagira gute ibintu byose uwo muntu ntabwo uba warigeze umukunda
Okay, ako kantu. Yeah, ako umuntu mwatandukana ukamusebya ukamubwira nabi wasangaho bari kumusebya ukabyungamo ntabwo umuntu wamukunda. Birumvikana kabisa. So ngiye kureba ikindi kibazo mbaza hano. Nyuma imana imuhaye amahirwe. Okay, hano nabajije ngo yumva imana imuhaye amahirwe agasubira ku myaka nka 18 cyangwa 20 niki yarakwiye gukora atakoze ubu yakosora. Niki warakwiye gukora ku myaka ya 18 na 20 utakoze ubu ngubu ukaba wagikosora. So iyo myaka bayinsubijeho ikintu nakora ntakoze ntago nakwirundurira mu rusengero cyane. Ubuzima bwanjye n'umutima n'ubwenge nabiha Imana ariko ntago nabiha abapasiteri abakuru b'amatorero. Oya, ntago nayeba icyo ni kimwe. Ikindi kuko abo bantu barahinduka kandi hari umunyamakuru witwa Dashimwe wigeze uvuga ngo yarari gusoma igitabo aravuga mu gitabo cyanditswe n'umugabo witwa David Kerr ajyanye yandika ibitabo no muri New York umuntu ni umusaza afite imyaka 40. So ngo ufashe abapasiteri ijana ngo wabonamo amabandi 10 ngo ufashe n'amabandi ijana wabonamo abantu beza babagira neza 10. So ngiye rero uwansubiza inyuma ntabwo ubuzima bwanjye n'ubwenge n'ibitekerezo n'imbaraga nabyegurira abakozi b'itorero abapasiteri abakuru b'amatorero. Oya, ahubwo nabwegurira Imana gusa ku buryo kuko hari ibintu ujya ureka gukora atari uko Imana ibyanga ahubwo kubera ko pasiteri wababyanga. Urumva, hari n'ibindi bintu, hari n'imyenda wanga kwambara atari uko Imana yanga ahubwo kubera ko pasiteri ayanga. Hari inyogosho wanga kogoshwa atari uko Imana yanga ahubwo kubera ko pasiteri wanyu atagize ute atabikunda. Uri gukorera pasiteri cyangwa igitsure cya kiba gishingiye kuri pasiteri. Yes, ibyo bintu rero ntabwo nafata ubwenge bwanjye ngo mbwegurire umuntu ahubwo nabwegurire Imana nkajya nkora iby'Imana sinkora iby'Imana yanga ariko ibyo pasiteri yanga ntiyagire icyo bimubwira. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, ntabwo nagira inshuti zo mu rusengero gusa kuko nasanze inshuti zo mu rusengero gusa ntabwo ari inshuti nziza cyane. Ni inshuti muhuzwa no gusenga kandi ni aha kandeke kuvuga bino kubera ko ndi umurinzi w'itorero ahubwo ariko ni byiza kugira inshuti z'uburyo bwose abasenga n'abadasenga ukagira inshuti z'ingeri zose nk'ukuntu Yesu yabikoraga. Yesu yagiye kurara kwa Zakayo. Uyu munsi wajya kurara ku muntu utari inshuti yawe magara? Ako Yesu yagiye kurara kwa Zakayo w'umujura. Nicyo gihe abakuru b'amatorero baravuga ati ngo ari kumara ngo Yesu ajye kurara kwa Zakayo. Abuze kurara iwanjye, abuze kurara kwa kanaka, abuze kurara kwa kanaka, agiye kurara kwa Zakayo. So twebwe rero hari ukuntu ahubwo abantu hari abantu duhegika, hari ukuntu dufite ibitabo by'abantu bazajya mu ijuru. Denise, oh, ni umwana mwiza, aritonda, azajya mu ijuru. Twebwe twakuriye ahantu umuntu wambara itisi n'inkweto yitwa trapeze n'ishati yabaga ari umwana w'Imana azajya no mu ijuru. Waba wambaye ikoboyi n'inkweto bitaga supuresi na rakosta cyangwa na tisheti, ntabwo icyo biri umukristo. Urumva? So rero twakwiye gukunda abantu bose bari muri gereza, abanywa inzoga, abatazinywa, abantu bose, ingeri zose tukabakunda kuko Yesu yaravuze dukundane ariko ntabwo yarobanuye ngo mukunde banamureke bata. Ibyo rero nibyo bintu nahindura. Ikindi cya kabiri, ntabwo nazongera kwizera umuntu uwo ari we wese. Usanze mbare ibyo bitatu kabisa. Murabyumva? Ya, adusubije ikibazo, turajya dukora turi gucapurisha, si byo? Turebe iki, wajya ku byawe se? Njye ku byanjye. Kubera hano byari bigihari, ariko nyine ndikumva nawe nsubije ibyanjye gusa.
nabambajije byanjye gusa. Usa kibazo cya mbere bambajije kiravuga ngo ubona ari iyihe myaka myiza yo gushaka. Kuri njyewe imyaka myiza yo gushaka navuga ngo so ni 20 ku muhungu. Ntago babisesenguye. Ngo turafata muri rusange. So ubundi sinzi impamvu leta igivuga leta yo mu Rwanda tuvuga urugero ifatira ku myaka 20 uri munsi yawe ntabwo bagusezeranya. Muri Japan na 14 baragusezeranya, muri Amerika 18 ugomba kuba uyifite mbere yo kugira ngo usezerane. So ariko njye ntekereza ko imyaka 20 umuntu aba yatangiye kuba umuntu mukuru, aba atari n'umuntu wirangayeho, so aba afite inshingano. Ariko njye ntago navuga ngo iyi myaka ni ishingiro ryo gushaka, ahubwo muri wowe wumva witeguye. Niba uri umusore ukaba uzi ko ushoboye kuba umugabo, ukaba wumva washobora gukavaringa urugo, ukabona n'iyo umudamu yaba atameze neza cyangwa atari kwinjiza amafaranga, so washaka. Okay, kuri wowe 20 ubwo ni ukucyanduye? Oya, kuri njyewe igihe wakumva witeguye. Yes, iby'imyaka ntago mbitindaho cyane. Okay, ubwo wabajije icyo kibazo nizere ko anyuzwe. Asubijwe. Niba udasubijwe wandike muri comment niba jira dupfunyikiye. Kandi niko mbyumva. Okay. So icya kabiri ni iki wabwira urubyiruko rwacu rwanga kwiga? So iki rero ikintu kibazo kira ni icyo nababwira, so ni uko ubundi kwanga kwiga reka mbahereze urugero ruraza kuba rubisobanuye. So iyo umuntu yanze kwiga akanga kwiga wenda tuvugiye akajya nko mu kazi kandi akiri muto akibifitiye ubushobozi akibifitiye akiri muri ya myaka kabisa yo kwiga, aba ameze nk'umuntu urabona inkende ko ikunda imineke. So inkende rero ntago ifite ubwenge bwo gutandukanya amafaranga n'imineke, ahubwo kuri yo imineke nicyo kintu cyadanje kibaho. So rero ngo iyo wanze kwiga uri muto ugakurikira amafaranga cyangwa ugakurikira akazi, uba umeze nk'inkende. Bashyira hano imineke 10 n'amadolari 500, noneho inkende yo igahita ihitamo imineke 10 kandi ihisemo aya madolari 500, yagura imineke irenze 10. Urumva? So rero iyo wanze kwiga uri mutoya ukiri muto uba umeze nka ya nkende yahisemo imineke 10 ikareka guhitamo amadolari 500, kuko aka kazi uri gukora none ugahembwa amadolari 15 ku isaha, wihanganye ukajya muri kaminuza ukiga imyaka 4 niwe wararangije secondaire, wagaruka uri guhembwa amadolari arenze 15. Kandi noneho n'ikindi, ushobora no kugaruka umuntu wasize mu kazi imyaka 4 kandi ikintu akurusha akiri hahandi wamusize. So wenda kurusha imodoka y'ideni. Akantu k'ideni niko kabi. Ya akurusha amadeni ako kurusha amafaranga kuri saving. So rero abantu niba uri muto uzareka iby'amafaranga n'akazi ujye ku ishuri, niba uri mukuru kandi ukaba ukuze kabisa nawe uzareka iby'ishuri ahubwo ujye gushaka amafaranga. Okay. Bambaje ibibazo bigera muri 4. Icya gatatu ubona ari iyihe mpamvu ingo z'ubu zitandukana cyane? Numva barakwinjije ahantu twigeze kuba turi kuri space, noneho ntanga igitekerezo ku bintu by'ingo. Umugabo umwe arahaguruka arambaza ngo wa musore we ngo warashatse? Ndavuga oya, sha iby'ingo by'ubireka.
arambwira ati ibyingo jyubireka umunsi wabyinjiyemo ariko uzatanga igitekerezo kuko urugo ariko hari ukuntu bajya bavuga urugo bagatera n'abasore ubwoba usiko wagira ngo urugo ukuntu bavuga rukomere shamenyamo narwikorera yego kumara yarangiye ko ntabwo zubakwa kimwe hari abazikorera bakikorera n'inzu n'akabati byose abandi ugasanga nta n'itapi ukuntu bavuga ingo zikomere shamenya kabisa amenya urugo mu rwikorera pe kuko so ariko igitekerezo natanga hano impamvu ingo z'ubu zitandukana ubundi ni nasanze ari impamvu zigera muri zinga iya mbere abantu bajya bashaka batabiteguye so reka nguhereze nk'urugero nkanjye hanjye nkunda abana pe urumva nk'ubu ndamutse mfite nk'umwana wenda narabyaye nka mbere nka kera wenda kwa kundi hari abasore tungana bafite abana nk'ubu ngiye mfite nk'umwana nashobora no gushaka nyuma y'imyaka icumi sibyo nabishobora mfite umwana so kubera nyine nkunda abana so kuba hariho nta mwana mba numva iteka bishobora gutuma mfata umwanzuro wo gushaka vuba ariko uri kumva icyaba kibinteye n'iki umwana ariko utabiteguye ariko ntabiteguye none aba nabiteguye ahubwo haba hari ikintu kiri kubinsunikira ariko nyine waramaze kubona umwana uravuga ati icyo nashakaga narakibonye ahubwo reka nkubwire rero twabonye abantu bashatse ku myaka 20 ariko bakabona umwana ku myaka 30 twabonye abantu bashatse ku myaka 30 ariko bakabona umwana ku myaka 32 ubundi nta mpamvu n'imwe yagakwiye kubaho yagakwiye gutuma ushaka rero iyo habayeho impamvu yo gutuma ushaka ya mpamvu iyivuyeho uratandukanye ibyo ngibyo niko bimeze icyo ni kimwe ikindi cya kabiri niba ari imbaraga zigezi niba ari ibintu bijya bidutwara imbaraga abahungu ni ugutereta uzi kwirukanka ku mukobwa utakuzi utagufitiye nimero mutakuranye mutareranywe mutaniganye ukamwibwira akakumenya ukamwiyumvisha akakumva ukanamuha n'amahitamo akaguhitamo amahitamo niwe wayamuha biki amahitamo barayi sokanze umubwire impamvu umubwiye gutya ngomba umubwire impamvu ni iyi ngiyi ubundi ntabwo wabyumva urambwira ndabyumva n'ubu winyumvisha ndabyumva ubundi ntabwo kankubwire ukuntu utabyumva so umuhungu ajya gutereta umukobwa utamuzi utanamushaka utanamwemera ariko bijya birangira mwemeye ya biba ahubwo nyine ahantu wicanze ni ukuvuze ngo ukanamuha n'amahitamo yes nyine kwa kundi ntabwo aba agushaka nta nubwo aba umuntu utagushaka ntabwo yaguhitamo ariko umuhereza impamvu yuko ari wowe agomba guhitamo kandi koko akaguhitamo so urwo rugendo rero rwo kwigisha umuntu wowe ukamwumvisha ukamukomvenga kugeza kwemeye ni urugendo rurerure ariko reba ikintu kijya kiba kibi noneho wa mukobwa wirukanse uriya rudasinzi byuka mu gitondo uhamagara ugira gute udepansa amafaranga hano ashobora kuba atuye nko muri Arizona ukajya utega indege buri kwezi ugiye kumusura wamugeza mu rugo ukajya wumva nta birenze sibyo kumva nta birenze kumva umwanya wo kujya gucirana n'abandi basore ukarara iyo ukaza mu gitondo wa mukobwa wararaga wirukaho ariumbwirijweho gatoya ari mu nzu wenyine so sibyo mbese ka gaciro wamuhaga na kwa kundi wahoraga umukeneye umuvugisha buri munsi ugasanga ntabwo ukibikora hari umukobwa watandukanye n'umuhungu sobanza kumubaza nyine ngo bapfuye iki ikintu yambwiye kiratangaje yambwiye ngo kuva bashakana sibyo kuva bashakana umugabo we aheruka kumubwira ijambo I love you ataragera mu rugo
umunsi yageze mu rugo ntago ngiye kumubwira I love you. Ushobora kumva icyo ki abantu bashobora kumva ari ibintu byoroshye bidakomeye cyose sibyo bintu byamujyana. So ariko niwe ubuzi agaciro ka rya jambo I love you. Hakwibaza neso uneso umusore yaramujyanye mu isoko. Hakwibaze kubwira umuntu ngo uramukunda ari ukuri kumutereta gusa wa mugezi wawe agaheruka ukibimubwira mbese uwapfaga kwemera kwa kubwira ngo ndaje gusa. Ubuse nawe umugabo atangiye kubwira ko ngo I love you wakwa nababara sinakwahukana ariko nababara nabaho nishimye nukuri. So rero abahungu imbaraga bashyira bari mu gutereta abakobwa bakabana nabo Imana ikabafasha bakabana nabo bakobwa izo mbaraga bashyiragamo bari gutereta bajye bazikuba inshuro icumi mu rugo rwabo banabaha agaciro babo karenze kubabaga sibyo babakunde cyane si n'ubundi nk'uko wabona washakaga kubwira ngo ube umwami mu mutima w'uwo mukobwa n'ubundi tuma uwo mukobwa umugore wawe yumva ko nta n'abandi bagabo babaho sibyo yumva nyine n'ubundi uri igitangaza kandi kubera iki ibikorwa byawe. So ntabwo rero ibintu by'ingo ndi bubitinde ntabwo ndagira urugo kandi barambwiye ngo sinjye mbivugaho cyane nzabivugaho nashatse. Oya gusa ikintu numvisemo nubwo wowe nduvuze ngo ntabwo uri bitinde bakubwiye ngo uzabivugeho washatse ariko utanze isomo rikomeye. Yeah. Nukuri ubundi gukura ntagari kuvuga ngo ufite umugore ushobora kuba ufite imyaka mike ariko ukuze mu mutwe nkunda no kwisomera ibitabo by'ingo none se niba oya nshaka nyine usigaje kimwe ko nshaka nyine kugira ikintu mvuga hano none niba uvuze ngo niba warakundaga umukobwa utaramushaka inshuro wamukundaga uzi kuba inshuro icumi wamushatse. Yes. Urukumva icyo gihe urukundo rwanyu uzaba uri kurubagarira ugenda urutera imbaraga rugenda rukura kurenza kudindira ako bino bintu ni ibintu byagakwiye kuba binumvikana. Denise iwanyu mu rugo habayo mama wawe yeah. Habayo papa wawe habayo barumuna bawe bangahe batatu bane ubu ngubu hari hasigaye batatu. Ok tuvuga bari bariyo kuko niwo mfura niwo wabasizeyo nasizeyo bane barumuna banjye aha basaza banjye batanu urikumva umuryango Denise yaturutsemo. So ni hahantu yagombaga gukubura ari uko abishatse agasasa ibitanda ari uko abishatse agateka ari uko abishatse akajya mu kazi ari uko abishatse. So ibyo byose yemera kubisiga mu rugo rwagombaga kuba rwamutetesha asiga mama we wagombaga kurwaza warwaye usiga papa wagombaga kubwira ati mama mukobwa wanjye cira hano nikubite. So ugasiga barumuna wagombaga gutuma no gusiganya nkiryamira nkabyuka ngasanga byose babikora abo bose ukabasiga ukaza mu rugo aho mugabo wawe nawe muzajya mutaha mwembi munaniwe mwembi muvuye mu kazi mwakoze amasaha angana murananiwe kimwe ugahita tujya mu kikoni akajya muri televiziyo. Sibyo ariko ibyo bintu ntubihereza agaciro. So rero ikibanze cyo nakwifuriza abagabo bajye bahereza abagore babo agaciro sibyo gati uyu mudamu yasize umuryango waza kubana na ni njye wari kureba sibyo. Ikindi amafaranga yose yari buzakorere mu buzima bwe n'ibindi byose yari buzagereho byose azabigeraho mu rugo rwanjye ari ngejera wabyo ari njye ubishinzwe ako kumva icyo kintu sinon nibaze yakubyari umwana ababikubye none uzi akantu karenze ikintu uzi akantu karenze umudame akavunika gutyo agatwita akabyara yazi kubyara akabyara umwana usa na ese utabyara usa na se we ariko umva nuko nyine nabanza nyibibazo byinshi akuri ubukuntu kukaruka bakarenze
abo abagabo bagiye akukanyine bagiye bagahereza gaciro mana ugasanga umudamu niyo watwise umwana niwe wamubyaye niwe wamwonkeje niwe umurira uri kubyumva uwo mwana agakwiye kugira asa na nyina ariko akaza asa na se oya imana nayo igituryamira sa eh abadamu bo bakabese yeah so mwabyumvise rero ibyo jere yasubije twagiye kibazo cyafite cyakane ikibazo cyakane kirasekeje ngo mbese ngiye nta magambo menshi jire yaje gusubiza ibibazo sibyo naragisetse cyane ngo ese koko Michigan ngo wahatangije itorero niba ari yego naryo ni irya badive bavani wa no so ibi bintu nagiye mbyumva na kera n'umwaka ushize narabyumvise ngo nafunguye itorero oya ntago nafunguye itorero mu badivantiste ntago byemewe gufungura itorero hano guhana bikora hano guhana bigeraho so ahubwo hano muri Michigan hahozeho amatorero abiri hahozeho itorero ryitwa Elwell SDA Church hahozeho n'itorero ryitwa Golden Gate SDA Church yose aba mu mugi umwe wa Grand Rapids muri leta ya Michigan so ayo matorero ntago iryo ngiryo rindi ntago ari ngiye warishenze oya ahubwo nuko nagiye kurisengeramo ariko ntago ari ngiye warishenze nagiye kurisengeramo risanzwe rihari rwose risanzwe ritoro rikomeye rifite abakuru b'amatorero rifite abadiakoni rifite ibintu byose ni itorero nasanze rikomeye rizwi muri conference rihurira mu manama n'irindi rya Elwell muri conference so ntago ari ngiye warishinze ntago mfite ubushobozi bwo gushinga itorero nabyumvise ibibazo byawe byarashize bishira reka byari nakubajije kanze ubwo ubone ibyo wari ufite gusa aya ni amakwizi so ya ibi nibyo wambajije mu gikari siko wambwiye ngo nsubize ibyo wambajije mu gikari eh nabyo bisubize cyangwa tubanze dusubize uyu nguyu ubwo nabanje ukurikiraho nangereka nkurikireho ibi nibyo mu gikari nsubije nta bindi ya okay iki ngiki ngiye bacyanditse ku nuza kuri nagifashe screenshot bacyanditse muri comment ntabwo ari uyu wenyine abyanditse ariko nyine ni ibintu abashije gufata kuko bikubiyemo n'ibindi by'abandi kuko hari ibyahuje n'abandi okay so yaranditse ngo Denise uzambarize Raji ibi bibazo ndagusabye ko namubonye ameze nk'uri kwigisha muri gereza imbere y'imfungwa muri sale ni ibiki biriya okay wa muntu we Patrick Mugisha buri hano suko ni ngombwa kumvuga izina I'm sorry ndaza kubikatinga bino uyu muntu abaje kino kibazo bamusubize oya ni sponde izina rye nawe siri bari hari wa mugana we riri muri comment na nduma nacyo bitwa yeah so hari ama classe njya mfata ya psychology psychology ni nka counseling so rero mfite contract ara muri gereza yacu muri Kent County Jail Facility yo muri leta ya Michigan nyine bise ubwo mbyite gute mbyite nka harya bya bindi babyite gute niba waga nk'ikiganga ukajya gukora ku bitaro stage yes aha yes so rero nanjye hari amasomo njye gufata kuri gereza njye kwigisha bategura topic ku ishuri n'uko twaye kuzigisha muri gereza njyewe bampaye kwigisha isomo ryitwa peace of mind ni isomo nyine tujya twigisha abantu bihebye bitewe n'imyaka bakatiwe nkanjye abantu nigisha bakatiwe hejuru y'imyaka 20 kuzamura yani nibo nigisha ubwo uyu muntu niba yaraje muri gereza cyangwa akaba yaratambutse wenda kambona muri sare ndi kwigisha ubwo ndumva ibyo yaba yarashatse ya sinzi buraho yakubonye ya yes Yeah. Okay, Patrick twizere ko icyo cya mbere ugisubije. Ikindi kiragwa giti. Raji hari ikiganiro ajye atanga kuri Twitter yigeze kuvuga ngo kuba abana batinda kuvuga muri Amerika ni amakosa y'ababyeyi babo. Ibyo azabidusobanurire.
kuba abana batinda kuvuga muri Amerika ni amakosa y'ababyeyi babo ibyo uzabisobanurira yamo narankurikirana kabisa ngo pe ibyo kuri Twitter yes kuri Twitter hari ibiganiro byinshi bijya bihabera abakoresha Twitter barabizi byitwa space ya ni nka bya bindi nakoraga kuri Instagram live akubona byimukiye kuri Twitter kuko abantu benshi bumvaga gukoresha Twitter kurusha izindi mbuga nkoranyambaga. So rero twari turi kuganira ku kibazo cyo kutavuga kwabana nyine ukuntu batinda kuvuga sa umwana afite imyaka 5 ariko ntagaze gutobora ijambo. So rero njyewe umwaka ushize ntago ndibuze kuvuga ngo ni ihame ntagara abana bose ariko nasanze abana batinda kuvuga akenshi ari amakosa y'ababyeyi babo kubera ujye usanga reka nkubwire uzarebe nk'umwana mutoya ntagajya ku ishuri mama we ntagaze icyongereza nyirakuru ntagaze icyongereza none wende uwo ni n'umwana wa mbere nta nubwo afite bakuru be bajya ku ishuri baganira icyongereza ariko ugasanga wa mwana atangiye gutobora kuvuga ari kuvuga icyongereza ni kubera iki ni ibipopi niko mbitekereje ariko good job rwose ari nko mu ishuri ububonye amanota 10 ku 10 none se ntekereje ari ibipopi nyina nta cyongereza azi umwana ntajya ku ishuri kandi hano nta bipopi biba muri TV bivuga ikinyarwanda bivuga icyongereza rero nibyo bimwigisha none se mubeshye oya rwose wagikoze neza pe rero ababyeyi bo muri Amerika nta mwanya bajya bagira amwanya bajya babonera abantu tuvuge dufatire ku rugero ku mubyeyi ukora shift ya gatatu uyu mubyeyi atangira akazi saa 5 za nijoro agataha saa moya za mu gitondo araje asanze igihe yari ari mu kazi umwana we yari asinziye ageze mu rugo umwana arakangutse afite kumutegurira ifunguro rya mu gitondo afite gukora isuku mu nzu kandi wibuke uyu mubyeyi afite no kuryama kuko na nijoro atanafite akazi urumva ariko ikindi kiribuze gufasha uyu mwana urabona uyu mubyeyi afite umwanya wo kunywa mama nyamuzaye mamurekeze ngo baganire amasaha yose nta mwanya uyu mubyeyi afite so ahubwo uyu mwana namwemerera aramushyiriramo ibipopi umwana abane n'ibipopi muri salo maze umubyeyi ajye kuruhuka kugira ngo abone imbaraga zimujyana mu kazi kahe kanijoro rimaze so rero nyine abana noneho ubwo iyo umwana akiri muto atangira kureba ipopi ntiyumve ibyo bavuga akanya gato yafitanye na nyina bakavuga n'ibinyarwanda ntiyumve ibyo bavuga noneho ibipopi bivuga icyongereza n'ikinyarwanda cya nyina bigahura mu mutwe w'uyu mwana ubwenge bwe rero kubera ko buba bukiri butoya bukananirwa kubivangura ngo bumuhereze ururimi rumwe rwo kuvuga so ariko ikizarusha ikindi imbaraga mu mutwe w'uyu mwana nicyo uzumva gise kigirute gisohoka niyo mpamvu nyine rero umwana ajya ahita atangira kuvuga icyongereza kandi atari yajya ku ishuri kandi na nyina atagira uzute atavuga icyongereza ni bya bipopi bimurera ni byo aba atangiye kugirute kwigana umva iki kintu nicyo pe so hari n'ikindi kintu ababyeyi bajya bagomba kuzajya bamenya ntabwo kuba umwana wawe avuga icyongereza ntabwo ari ubuhanga ntabwo ari ubuhanga pe utazanabona umwana wawe yazanye amanota make ku ishuri kuko si umwana wanjye yatsinzwe gute kandi azi icyongereza icyongereza ni ururimi n'umuntu utazi gusoma no kwandika umujyanye ahantu hataba abanyarwanda bavuga icyongereza gusa yakimenya so rero umwana wawe ubuhanga bwe ahubwo ni uko yaba atazi icyongereza gusa ahubwo akaba azi n'igispanish cyangwa n'ikinyarwanda hari ibintu abana bajya bakora ba hano bacu baraje bagahita biyibagiza ikinyarwanda bakumva mbese kubagira ikinyarwanda nibwo busirimu bakumva no kutakivuga nibwo busirimu ujya usanga sinzi na biragoye ko waganira n'umukobwa umaze imyaka 5 muri Amerika ngo avuge ikinyarwanda atavangamo ibyongereza
sibigoye biragoye cyane cyane natwe tutakize twibuka twakivuze kandi tutakize ariko kandi umuntu akubwiye ngo uvuge icyongereza umunsi wose ushobora kugushira wagikura he ko ari uyu wayitwiha ewe iyo uganiye n'abanyamerika ikintu kibababaza no kuba bavuga ururimi rumwe nk'ene nukura benshi ngiye twaraganiye pe icyo kintu nicyo cy'amerika kibababaza ariko kwebwe dufite amahirwe yo kuba tuzi ururimi turaje hano twizurundi akugira ngo tuzimenye zombi ahubwo rumwe dushaka kurufata tukarujugunya tugafata urundi so rero umuvandimwe wabajije icyo kibazo ni ibyo ngibyo nari nshaka kuvuga ariko ababyeyi ntimunyumve nabi ndabizi umwanya ni ikibazo ariko turi gushyiraho gahunda yo kugira ngo tujye twiga ikinyarwanda abana twiga ikinyarwanda twige umuco wacu twige ururimi rwacu kuko nta abana ugomba kumenya ikinyarwanda kuko ubutunzi bwa hano muri Amerika ni ukumenya indimi zirenze rumwe abasemuzi uyu munsi ni abantu bahembwa amafaranga menshi umwana muto mutoza ikinyarwanda ejo bundi uzaba ujye mu rukiko wishyura umusemuzi ujye muri banki wishyura umusemuzi umwana wawe zaba yari bagiye ikinyarwanda ntabwo yabasha gusemura ni ikibazo okay twagiye ku kindi kibazo okay ahangaha wabanza wagishubije kare wagishubije mu cyo wasubije ra nze turebe yabajije ngo nk'umuntu w'inararibonye ni iyihe nama wagira urubyiruko muri rusange urabibaza igisubizo ikingiki yari nawe hari n'undi wari wakibajije inama nagira urubyiruko muri rusange ya ngize ngo gukomereza nk'umuntu w'inararibonye ni iyihe nama wagira sinararibonye ni simbizi ni gutya ndi gusoma ibyo yanditse ngiki hano nk'umuntu w'inararibonye ariko byo rero narabonye ni iyihe nama yagira urubyiruko muri rusange yes inama nagira urubyiruko abahungu inshuti zanjye bagenzi bane inama nabagira muri Amerika mwirinde kurukunde ugaseka bivuge mwirinde abagore n'abakobwa nari mbizi ko ari bo ndebe ikijije wayi abagore n'abakobwa babirinde gute bakoze iki ntabwo nitaye muri studio ndimo kubana hanze ahubwo rata abasore inshuti zanjye mwirinde abagore n'iki n'abakobwa kubera ko impamvu ushaka kuyumva mva nteze amatwi kurenza ibindi byose umugore cyangwa umukobwa hano muri Amerika yabishatse yarangiza ubuzima bwawe ntacyo wakoze ahubwo we yabishatse akabigambirira yarangiza ubuzima bwawe hano muri Amerika itegeko rirengera abagore n'abakobwa riri ku rwego rwo hejuru rirahanitse so rero umukobwa utakwishimiye cyangwa umugore wakwanze iryo tegeko rimurengera rihanitse yarikoresha kurwanya cyangwa yangiza ubuzima bwawe reka nguhereze nk'urugero ugende kuri Google none cyangwa ejo cyangwa mukanya ugende usacingi urebe Michigan law ukoreka ariho mvuga niho nzi Michigan law nk'ubu ushobora guhita uhamagara polisi ugahita uvuga ati 911 ndi kumwe n'umuhungu ahangaha none ahoze ku mabere ari kumbeshyera uri kumbeshyera sibyo polisi ntago yaza ngo ivuge ngo twereke ibimenyetso twagukoze ku mabere muri American law abagore n'abakobwa is just say kuba gusa bivuze icyaha nyine bigize icyaha kuba gusa bivuze bigize icyaha ariko noneho njyewe baramutse banjyanye nkajya kwiregura sibyo bahita bavuga ngo tubwire impamvu ariko kubeshyera ariko wowe wabivuga ko nagukozeho uzi ko bakubwira barakubwira ngo angiye barambwira ati kubera iko wamukoze wowe ntabwo bakubwira ati mwari muri kumwe ibyo byonyine birahagije
Oya kubona bivuze gusa. Cyakora none yo ni bitangaza. None se kuki baba dakoresha itegeko cyangwa iperereza barebe ko ibyo koko byabaye. Aha, iperereza bararikora. Sibyo? Ariko nk'ubu nguko zikumabere wambaye kugapira. Nta perereza bakora. Keretse iperereza bakora keretse ninjije ikiganza cyanjye noneho muri ako gasengeri nkagukora ku mubiri iryo perereza nibwo ryakorwa ko nibwo babimenye bareba koko hari uruhu rw'undi muntu rwabikozeho ariko ngo ukoze kuri ako gapira ntago bajya kugapima ngo babone nagakoze ubwo icyo gihe tayari ni muri gereza umwaka n'amezi atandatu nkavamo ntangiye hazaburya amadolari 500 y'amadolari. So rero basore nshuti zanjye, guys be nice o even n'abagabo n'abagabo mungo madamu iby'abagabo bambe sinzayambigaho baraguhahuye arambwiye ngo sinjya mbivuge ngo nzabivuge nashatse ego cyakora noneho ndumiwe naho bigeze yategeko rirengera abadamu n'abakobwa muri Amerika riri ku rwego rwo hejuru cyane ku buryo ubu ngubu wowe wabishatse ukabigambirira wahita urangiza ubuzima bw'umugabo wawe ndayisaba akajya kuba ku muhanda akajya yifuza mu izina rya Yesu yifuza n'umuneke oyavuga ngo none babwira n'indi nama. Aha, ose ndi nama abakobwa sasa. Aha, abakobwa bashiki banjye cyangwa bamba simba oya ni urubyiruko n'abakobwa n'urubyiruko iwanyu mu rugo niyo haba hari amakimbirano mezute akamujya imyitondera gushaka ahubwo mwige nimurangiza kwiga kurera amafaranga nimurangiza gukura amafaranga mwubaka ingo mufite ibyo mujyanye mu ngo zanyu icyo ni kimwe kandi kandi ngiye abakobwa no kuri Twitter iwanyu mu rugo niba kubuza umusore uzabanza umenye impamvu bari kukubuza wa musore reka gukurura niwanyu ngo basunike muhangane kubera ko kano kantu mukandi imbere y'umugabo ugiye gushaka ntabwo uzahora uri umwamikazi ariko imbere ya papa wawe akubyaye uzahora uri igikomangomakazi. Amen. Ako kantu amena. So rero rwose uza aho kugira ngo higane na papa wawe na mama wawe muhangane ngo niba mushaka ngenda mushaka ngo simushaka ngenda mushaka wabigendamo mu kinyabupfura ukabumvisha ibyiza by'uwo musore ukabibumvisha ukabibigisha kuzageza ababyumvise. So naho nuhatirize ejo ukagenda ukamererwa nabi bizagutera ipfunwe n'isoni zo kugaruka mu rugo kuko wavuye nabi. Murabyumva? Yes, urubyiruko muri rusange inama nziza nababwira nziza. Mukorere neza amafaranga. Munayabike neza. Mugure ubutaka kuko isahani iri kwerekeza. Tuzasanga ejo bundi turi gukodesha naho dukandagi. So rero, ntabwo siri kubibona ahantu biri kwerekeza. Ugura ubutaka nyine ugira ahantu wita iwawe waguze kabisa ya kandi birashoboka kuko iri moto sibuze nyine njyewe ntushatse kubugura aho uri hose se cyangwa atari hano muri Amerika unabugura hano muri Amerika narengiza ngo hano buraha ukuntu bigiye kugenda bikaba bibi. Oya so ariko hazaza mu bihe bizaza uzasanga turi gukodesha naho dukandagiye ya ko ni hatari kabisa. Iyo nama niyo. Nama zirangiye. Umva kabisa uyu muntu mugiye mucunga abantu bagira nimero agira amanama y'umunsi yubaka. Inama y'umunsi yes. Kabisa umva urakoze cyane. So none nanone dusigaje ikibazo iki ngiki dusigaje kiroroshye ndatekereza ende ni cyanyuma tugasoza. So yanditse ese none ubu ntabwo ajya senga yarabiretse? Kabazo toto ntago nareka gusenga njyewe ndi umuyobozi w'urubyiruko rw'abadivantiste ku isi yose
Wow. Kwisi yose. Uwo mudari nawambitswe tariki 9 z'ukwa 9 2012. Ndi mutoya mfite imyaka 16. Wow. Uwo mudari nawamburwa n'abayobozi bagenzuye neza ko nakoze amakosa. Apane byo kubeshya, apane by'itiku, apane byo kurwanira ubuyobozi babishingira wenda apane byo. Ahubwo hari cyaha nakoze. Ebwo bakwicara bakambwira ati turaguhagaritse iki gihe. So icyo gihe iyo kirangiye nabwo ntago wa mudari ntago mba narawambuye. Keretse wenda nk'ubu tuvuge nk'ikintu cya mbere wenda situvuge ukoze nk'ikintu bakaguhereza igihano cy'amezi atatu. Sibyo? Amezi atatu yarangira igihano utarakitondeye bakakongera ndatatu. Nacyo ntukitondere noneho ubwo icyo gihe uwo mudari bawukwamba. So ariko ubu ngubu ndasenga cyane kuri Twitter tugira gahunda yitwa Praise and Worship iba buri munsi saa 5 za nijoro zo muri Amerika. Tuba turi kumwe n'Abanyarwanda n'Abarundi n'Abagande n'Abanyamerika aho tuba turi kwiga Bibiliya. So no mu nsengero zitandukanye muri Amerika zitagira amatiko ariko insengero zo muri Amerika zisigaye zigira amatiko. Tuvuge niba uwe ugiye nko kuririmba sibyo ugikore mama mu ruhaye pasteur wanya ketamaga umwirwe pasteur ngo numvishe ngo Denise yaje kuririmba bakaba ruzi Denise Denise ntajya yumva toya amatwi yambara mamini yasokoje imisatsi ati ndikumva ataririmba ahubwo tukazabanza twiga kubye neza. Pasteur wo mu ruhaye atabanje kugenzura ibyo bintu agahita kubuza kuririmba mu rugero ko namuze pasteur wo muri wawe pasteur wo muri wawe Fidele nshuti yanjye ni urugero nari gutanga utazabyumvuga ngira ndakumva ya ni urugero abantu bagiye bumva ibintu neza ni urugero ndi gutanga. So rero ariko ahantu hari amatorero atagendera mu matiku atagendera kuri munyangire rwose ayo matorero turasabana tukigana kuri jiya y'ubu ngubu haraho nzajya kubwiriza mu kwezi kwa kane no mu kwa gatanu isabato ya kabiri haraho nzajya kubwiriza. Ndi umuvuga butumwa wabihamagariwe wabyize nize bibiri y'amezi atandatu igitwe muri 2013. So rero impamvu nagiye gufata amezi atandatu niga bibiliya kwari kugira ngo nanjye njye nigisha bibiliya inshingano zanjye ntago ari ukubwira abantu kubatoboye amatwi ari kubwira abantu ko banywa inzoga ahubwo inshingano zanjye ni ukwigisha abantu Yesu Kristo ko ari umwami n'umukiza wabo ko yabapfiriye. Iyo bamaze kumwakira Yesu Kristo bakamushyira mu mibereho yabo abigisha uko banywa abigisha uko barya abigisha uko bambara bakamwitegura yazagaruka akabajyana. Haleluya. Amen, amen. So jire rero turagushimiye cyane Imana iguhe umugisha wakoze cyane kubwitabire no gusubiza abantu bakwaje ibibazo twizere ko banyuzwe kandi n'ukuri umva kuri Denise TV show washyizeho umusanzu ukomeye cyane. Warabivuze ngo ushaka ko nyine Denise TV show izatera imbere nawe hari umusanzu wawe n'ukuri pe ubonye kwa video yagize 5k mbere kuri 4 Zagiye gize kuri 5 ziranarenga. Bonye 4 na ma comment 7 something. Yeah. Umva yageje 5 ziranarenga turi almost kugira 600 kuri video twakoranye na Jire. So rero mukomeze muduteze imbere wagira ngo tugucuruze. Oya yes of course ariko urumva ibyo reba abo bantu bose 5000 bari muri sare imwe uri kubahereza speech. Yewe ni benshi kabisa. Yes, sare ntabwo wabona sare buzuye. Rero uhita umenya ko ibintu biri serie ugategura n'ibintu byiza byo gukora. So ni ukuri thank you so much. Turagushimiye cyane. Niyi none nayo muyikunde muyisharinge mbese nayo igire bitanu na birenze. Sibyo. So rero wakoze cyane Imana iguhe umugisha kadusezeye wa Denise TV show ubundi bisigaye ni muri comment. Hano hasi musiki ganiro. Sibyo? So bye guys.